uyu munsi wanshimishije iri joro washimishije ni ukuri sinzi ukuntu wari umeze rwose kuko ni ibisanzwe uyu munsi wabaye akarengane kuri kw'imana nawe si uko bigomba kumera muri iyi minsi usa nkaho wantuje muri paradizo ku buryo nsigaye numva rwose umutima wanjye unezerewe simubeshya urabaruta abagore bose uzi ko nazengurutse muri kigali bose ku mugoroba ndi gutembera nyine mbura umugore usa nkawe wari ugeze ngo naguciye inyuma uye no mu bintu nkora byose nahahiye ko nzajya muca imbere gusa ariko nawe warabyibagiwe ariko gusa bikora nk'inshingano zanjye ntabwo navuga ngo n'ibindi bindi nyine mbikora nk'inshingano kandi ugomba kwishima reka nkubwire ubu ngubu kubera ibineza neza mfite numva nakuririmbira ngaho ngaho kugira ngo mbibone ndirimbire muririmbire akaririmbo keza yizire hogoza ryanjye ngwino uturize mu mutima wanjye naraye ndose turi kumwe maze nkangutse nanjye ndakubona urakoze cyane nanjye nzakurimbira ubutaha uzandirimbira ubutaha mva mubanye nkunda njye kugushaka ubundi nayerekwa nk'iry'inkoko nagize njye kugushaka mbese mu bintu nasengeye mu bagore nasengeye mu bantu nasengeye ni wowe imana yambitiyemo rwose hari ikintu umaze ntekereza numva ndi kwifuza kuba nakugura n'imodoka yo kujya ugenda utuje umeze neza urumva kuko wandemeye ubuzima burya nanjye hajya amafaranga wamuhaye ngo ngende muri ya bizinesi yanjye miragendamo ndazamuka niruka urabona nyine ahantu wankuye hari hasuzuguritse ubu nakwitura iki koko bimeze biteze akazi kavuyemo se kuje kare abaye nateka akazi kaba kambanye kenshi ko mu rugo urashonda naramukiye mu myenda imyenda yabaye myinshi nawe yanze gushira imyenda yabaye myinshi cyane rwose akazi ko mu rugo ntabwo kaba koroshye nako nyine ubu ngubu ko reka nze ndebe uko mbigenza gusa ntabwo nari nacana abana bari hano mu nzu kujya kunkunda byonyine ngeva ruva wimanje kuko nicyo naje nshaka urihoho urihogoza urakaraho natema umutima wanjye ubona tuza gutekereza uriho nzatuza mu rugo rwanjye iminsi yose uriho abanzi bazajya bari bakajiga inwa bazashaka biyahure ariko umva toreza muri njye ubu ndimo ndakureba mwumva twakigumanira twashaka tukaburara n'ubundi nda oya ariko njye kugutegurira akantu kubera nanjye uranejeje ubu nabuze aho nkwirwa ahubwo reka ngutegurire akantu tegura akantu pe gategure tugire uko twigenza kandi urakoze nawe urakoze ariko niyo wari bugume hano twashaka tukaburara oya ntabwo nakwicisha inzara yego disi wagoza ryari umugore ni mwiza ariko mwana uba umukiri inyuma iki ko kubaza amazi uzi ko neza atajya abura mu gishanga ariko nawe rero se uri buri kurota uri mu reba ku wa mbere ku wa kabiri ku wa gatatu uri nk'umunyeshuri utajya usiba mu kigo ubwo se mu by'ukuri urambwira yuko bizavamo shiri ndakumva mutwaye wanjye ndagukunda kabisa ndabyumva kuko iyo ndyamye nigenda uruta rwose mba mba ndi kuri tuwarete mba mba ndi muri
mbamba ni kugasozi bese nkaruta ndimo kunyara yarabyuka sanga na nyaye ese sheri nibuze muzaje ujya kunyara reka tuvuge nko kunyara kuko tunze nk'umwana nyine ubwo ngubwo uzaje ujya kunyara kuri toilette wimu nibuze umare kunyara urangize unyaye nk'ahantu 10 kugira ngo nukubita umutonyi umwe kuri toilette nukubita kuburiri wibuka yuko uryamye kubuye usazaje urunyarira buri munsi buri munsi no kwihangana ahubwo ngo natujye mu nzu umubwira wakomeza akatagira nabanga kwumva ngamwumva rwose niba mba nanitse amashuka mba nanitse matera se nkabatujye mu nzu umubyumva uzabibona abaturage bavuze ko koko byagenze n'abana bazaba yewe nanzu ngire mu kare mu megana nakukunda bigira rwose Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale. Urabizi, nakiranganye k'Imana izaduha akazi. Oya, reka mbanze kujya kwangara. Ubuzima mbaye murabizi. Si
nambara ku taxi ngiye kugura parts mu isoko ubusura wone umuntu yazagoma muri ubwo busa ariko se kambanze mbabaze umukobwa asigaye ajya muri regira nawe ababyeyi abagwita se mama papa mwatuguriye pad barangiza nawe akavuga uti nimugende mujye gukoresha ibyahe no uri kumva do dukoresha ibyahe kuva ku munsi wa mbere kugeza kwa gatanu none uri kubona none si byo bijye nibyo bitumye mureka kujya iwanyu mu mutwe wanyu nyakazi ubwo umubwire ndi kumva ukiri mu mandazi urabizi ukuntu najyaga ndirimba muri korari mpuzuruka ngo ingendo kristo umva ibyo ngibyo nyine korari n'ubundi nzakomeza nkizwe tu ntabwo nzigera mpinduka mugende reka twebe twirira ibijumba n'ibishyimbo byacu bijya kugiyo nyama n'ifiti yanyu muzaza mudusange mutakibibona uzabireka ibi birara bigiye reka twigende muzabikena mutakibibona aho ngaho mugende aho mutubirane mufataza akabasanga hangaho mugende mugende rwose ntabwo twe twagenda ntabwo twebwe twagenda Eko numva mwabwanutse musakuza cyane muri mubiki. Numva amagambo yabarenze musakuza muvuga amafaranga amafaranga. Ikibazo dufite nuko baduhaye ijana. Bose mwashaka amafaranga yo kugira ngo tukomba naba ngaburiye na mwariye mushaka amafaranga yacu. Ariko abandi bikije mwabaye gutera. Abandi mvuga ngo amafaranga amafaranga. Jena kumva sinzi icyo mufite muri bazima cyangwa. Ariko ko umwana umukoresha yari Mugenda muzaba